bakuzi ba filime nyarwanda, White New Free Entertainment Company ibazaniye filime yitwa Umutima Ukomeretse. Abo babinjenge ntabwo ese Michael Fabira ajya gusaba akazi mu kabari kugira ngo abashe kuvuza umwana urwaye kanseri, none bakaba bahise bamugerekaho intumbi y'umuntu, harabikizwa n'iki? Fabira wishu umva mubwire woka byara n'izina ry'Imana birabiri byabaye nta nubwo mbizi nta nubwo bare mbizi. Yari umugore yaramusutse bagurisha imitungo, none amukubise inzaratsi, amafaranga atangiye kwishimisha n'abandi bagabo ngo kundagere kukiza nta mafaranga yanjye. Ni muri filime yitwa Umutima Ukomeretse. Hese uyu mugore ucuruza ingingo z'abantu ahazakiranuka na leta ra. Ni muri iyi filime yitwa Umutima Ukomeretse. Uyu mukobwa yabashe kwihorera kuri aba bagabo bacuruza ingingo z'abantu ahazabigeraho. Iyi filime irimo ubugome, ubugambanyi, ubwicanyi ndetse n'ibindi byinshi. Murayisanga ibyabaye mwakuze muri benshi. Uyu muri kagenda hari icyo kurusha n'iki. Mbona n'umwanzuro w'inafata. Ngo nishaka gutuma umuntu atajya mu bitaro ngo bamwakire. Ndababwiye ngo murekere aho ngaho. Mumaze kurengwa. Mugeze igihe mufata ibiryo mukabiterana. Utachi. Icyo tubasaba ni ugukora share, subscribe na comment kugira ngo mubashe gukurikirana iyi filime Umutima Ukomeretse. Muzajya muyikurikirana kuri channel yitwa Jesse. Muzereka rero mubwire niba waje kuneka imitwe wayotse ntabwo naguteka umutwe n'ingano yanjye. None se ubwo umuti wa mbere ko muzi wayobye uyu muti wa mbere ko muzi ntibibuka ko wawunyoye se? Urakoze narawunyoye pe. Nyine uyu se wa kabiri waturutse nyine wagombaga kunywa n'uwa kabiri kugira nyine ndi kukubaza uyu muti wa kabiri waturutse he? ba kamarade na Emile nibo bawumpaye ngo ngugwe. Barifata baguhereza weho umuti Nyine bose babaye iki kubyo batawuhereza. Arega no wa mbere nawukuye mu maboko yawe. Uyu se wa kabiri bagize ubwabwo ubakweretse. Kugira hano biragoye nubizi se? Kugira hano biragoye. Muze yanganira umuti wawe ntago nawunywa. Sinshobora kunywa umuti nahawe na kamarade na Emile. Yego kuba bavuze byo ndumva muziranye, ako se nabwirwa n'iki ko udafite ahantu wagiye gukura amakuru hirya no hino kugira unyumvisha ayo mazina nanjye ngira icyizere cyo kunywa umutwe. Nubwo uri kumbwira ngo uranzi nakwemezwa n'iki koko niba unzi nk'ukuri kubivuga? Numara kumuzamenya. Oya muze umuti wawe rero ntushaka ko nkwa. Uzawuhereze kamarade na Emile niba wuzana nzawunywa. Ikindi kandi sinatinyuka gufata umuti hawe n'umuntu ntazi nukubite mu nda yanjye nk'umwe. Ese ndamutse mpfuye ntacyo uwa mbere se gutigeze uwuzana? Nyine bari kuwuzana ndabizi. Ihangane rero muzene usanzwe nabonye nsuzugura abantu bakuru, usibye ko nari ngo usuzuguye. Ntabwo nakora rero ikintu numva umutima wanjye utari kunyemeza. Ubyihanganire. Nkagitese wiriwe bakunzi ba filime INZIRA YU'UMUSARABA. Ese Fabira yaba yumvishe uyu musaza ndetse n'uriya mukobwa iribagiza barimo baganira ku by'uriya muti wa kabiri uyu musaza yarahaye iribagiza akabasha kuba yawanga? Rero nimba tubashe kuba twagerana hano kuri no munota tukiri kumwe, jyewe hasi muri comment utangemo ibitekerezo byawe. Nimba nta n'ibitekerezo ufite ushyiremo ama emoji y'umutima kugira ngo turebe ko kuri uyu munota turi kumwe n'abantu babashe kuba badukurikira. Kandi nawe nimba ugeze hano bwa mbere ukaba uri kubona ijambo ryanditseho subscribe, banza uri kandeho kugira ngo ubashe ko wasobanukirwa ibigiye kuba byakurikira kuri ino filime INZIRA YU'UMUSARABA. Iyi filime rero ni ibintu byinshi byabashe kuba byayiranga, ariko ngiye kuba nakubwira kuri episode igiye kuba yakurikira. Abantu boma tumaze iminsi tudaherukanye, abantu badukunda mujye aho hasi muri comment mubashe kuba mwatangamo ibitekerezo byanyu. Kandi twamaze kubona ko hari channel nyinshi zibasha kuba zatwitira zikabasha kuba zababwira ibintu nibize muri filime INZIRA YU'UMUSARABA, ariko iyi niyo channel yonyine y'ukuri ibasha kuba yakugezaho amakuru yose abagiye kuba yakurikira muri episode igiye kuba yakurikira. Niyo yonyine ibasha kuba yakugezaho amakuru y'ukuri yizewe, kandi abantu dusanzwe tubana bo barabizi neza ko urabona iyi channel niyo yonyine ifite n'abasubscribers benshi babasha kuba baremeye ibintu bibasha kuba byaza hano muri no filime INZIRA YU'UMUSARABA basobanukiwe. Rero nimba nawe warasobanukiwe ubashe kuba wasobanukirwa, jyaho hasi muri comment
ubashe kuba watangamo ibitekerezo byawe, nimba nta n'ibitekerezo ufite ushyiremo ama emoji y'umutima kugira ngo turebe ko kuri uno munota tuba turi kumwe n'abantu babashe kuba bahagera. Rero ni ibintu byiza cyane bibashe kuba byaza muri ino filimi. Abantu bari bategereje ko Iribagiza anywa umuti wa kabiri, n'abantu bari bazi ko uyu musaza yagambanye. Ntago uyu musaza yigeze agambana, ahubwo yagambaniye Rugema azi ngo barafatanyije, kumbe yaje kuba yavura Iribagiza kubera ko ashaka kuba yarenganura Iribagiza. Hari ibimenyetso ari gushaka hano mwa runo rugo, niyo mpamvu yaje hano akemera akaba umukozi wo mu rugo, ariko kubera ubwenge bwinshi afite akabasha kuba yabicamo byose, akaza kuba yakivumbura kuri Rugema kubera ko Rugema yizeye ko ari kumwe n'uyu musaza. Ntago yigeze abikeka ko uyu musaza hari ikintu cyamuzanye hano mwa runo rugo. Rero nimba wizera ko Imana ikora ibitangaza ikabicisha mu bihe bigoye kugira ngo umuntu azakurokore, ikamucisha mu nzira zigoye ariko zikemera zigacamo, jya hasi muri comment wandike amena, kubera ko Imana yabashije kuba yakora muri uno musaza abasha kuba yagera hano mwa runo rugo, kandi mumaze kumva imigambi ye ko yaje kuba yavura Iribagiza, arimo ashaka n'amakuru azabasha kuba yashinza Rugema mu nkiko. Rero uri kumva ko ari ibintu byiza cyane uyu musaza yaje kuba yakora hano mwa runo rugo, ariko mubonye ko Iribagiza bamuhaye umuti wa kabiri akabasha kuba yawanga. Se ibintu bigeze hehe? Ese Fabiola yaba amaze kuba yabumviriza biriya bintu byose bari barimo? Se uyu musaza yabyitwaramo ute? Jya hasi muri comment ubashe kuba watangamo ibitekerezo byawe by'uburyo uri kumva biraza kuba byagenda, ubundi gendaza nkusobanurira buri kimwe uko kigiye kuba cyakurikira. Kandi nimba ugeze hano kuri ino channel bwa mbere, reba iryo jambo ryanditseho subscribe urikandeho kugira ngo dukomeze kubana ibintu bimeze neza. Rero Fabiola mubonye ko yarari inyuma, yaraje hano uyu musaza arimo aganira na Iribagiza, amaze kuba yamuha umuti wa kabiri akawanga. Ese Iribagiza kubera iki yanze uyu muti? Kandi uyu musaza se kubera iki atabanje kuba yakibwira Iribagiza? Byose jya hasi muri comment ubashe kuba watangamo ibitekerezo byawe by'uburyo urimo urabonamo iyi filimi Inzira y'Umusaraba, kubera ko ni ibintu byinshi bigiye kuba byayiranga. Tumaze kuba twabonamo ibintu byinshi kandi byiza. Abantu benshi mwari mufite amatsiko, mubonye ko uriya uno musaza Emile na Kamarade bamwizeye bakamuha umuti wa kabiri kugira ngo azabashe kuba yawugeza kuri Iribagiza, ariko uyu musaza yarakoze inshingano ze. Imana yari imufashije akora ibitangaza, ajya kuba yaha umuti Iribagiza, ariko Iribagiza abashe kuba yakanga uyu muti. Se kubera iki Iribagiza yanze uyu muti? Nuko uyu musaza agiye atigeze amwibwira, atigeze amubwira ko ariwe papa Kamarade ari amuhereza umuti. Rero Iribagiza yanze umuti kumugaragara, ariko tubonye ibintu bitari neza. Ntago tubashe kuba twamenya ko uyu mukobwa Fabiola abashe kuba yakumviriza uyu musaza Iribagiza. Tubonye ko rero uriya mukobwa Fabiola aje hano akabasha kuba yavugana n'uyu musaza, akamubwira ati ugomba kuba wambwira ibintu byose mubashe kuba mwavugana n'uriya mugore n'uriya mukobwa Iribagiza. Rero uri kumva ko atari ibintu byiza cyane kuba Iribagiza yanze kuba yanywa uyu muti. Uri kumva ko uyu musaza agiye kuba yajya mu mazi abira nimba uyu mukobwa Fabiola abashe kuba yamwumviriza, kubera ko tubonye ko aturutse inyuma yabo uyu musaza yamusuhuza akanga kuba yamuha umukono. Rero uri kumva ko filimi yacu igiye kujya yaryoha cyane. Rero nimba uwemera ko ibintu bikomeje kuba byaryoha, jya muri comment ushyiremo igitekerezo cyawe. Nimba nta n'igitekerezo ufite ushyiremo ama emoji y'umutima kugira ngo turebe ko kuri uno munota twari turi kumwe n'abantu babashe kuba badukurikira, bakaba bageze hano kuri uno munota bagikurikiye filimi Inzira y'Umusaraba, kandi ni ibintu byiza cyane bibashe kuba byaranga iyi filimi yacu. Rero twigeze kubona Sylvie ndetse n'uriya mukobwa Iribagiza barimo baganira bavuga uburyo uriya mukobwa Sylvie yabashe kuba yahemukira uriya mukobwa Kanyana. Se kubera iki agumye kuba yakikoma uyu mukobwa Sylvie? Kubera iki agumye avuga ko yamutwaye umugabo? Noneho Kanyana yarakariye Iribagiza. Ni ibintu rero bitari byiza uyu mukobwa Kanyana arimo arakora, kubera ko tumaze kubona ko Kanyana agumye avuga ati
uriya mukobwa Sylvie yamutwariye umugabo, noneho yarakariye Iribagiza kubera iki ngo atabashe kuba yamuteretera musaza we. Rero uri kumva ko uyu mukobwa Sylvie arimo arakora amakosa cyane hano muri ino filimi Inzira y'Umusaraba. Uri kumva ko atari ibintu byiza uyu mukobwa Sylvie Kanyana arimo arakora, kubera ko amaze kuba yakijindika uyu mukobwa Kanyana, ndetse amaze kuba yakijindika Sylvie ndetse na Iribagiza, kubera ko ngo Sylvie yamutwariye umugabo, kandi Sylvie twabonye ko yabashije kuba yakundwa n'umukobwa abasha kuba yakikundira umuhungu. Ntago yari azi ibya Kanyana ndetse n'iby'uriya muhungu, kubera ko Sylvie yari yaravuze ko afite umukunzi, n'uyu mukobwa Kanyana avuga ko afite umukunzi. Rero bisanze bahuriye ku mukunzi umwe, kubera ko uyu mukobwa Sylvie yabashije kuba yatumira uriya mukobwa Kanyana, abasha kuba yagenda ajya mu rugo rwo kwa Sylvie, asanga uwo mukunzi yaragiye kumwereka, asanga niwe uyu mukobwa akunda. Rero uri kumva ko ari ibintu bibi cyane kuba uyu mukobwa Kanyana akomeje kuba yagumya yijundika abantu kubera urukundo atigeze abwira umuntu ko amukunda, kubera ko yabashe kuba yakunda uriya mukobwa, uriya musore Rurangirwa ntabashe kuba yabimenyesha munoza Sylvie mugenzi we, ariko yaje kwisanga nawe Sylvie akunda uyu mukobwa. Rero uri kumva ko atari ibintu byiza cyane byabashe kuba byaranga iyi filimi yacu Inzira y'Umusaraba. Nimba tubashe kuba twagerana hano kuri uno munota, murakuri iryo jambo ryanditseho subscribe, ubundi ngumye nkusobanurira buri kimwe cyose kigiye kuba cyakurikira hano muri filimi Inzira y'Umusaraba. Rero hano Emile na Kamarade babashe kuba bazana umuti wa kabiri, babasha kuba bawugereza hano kuri uno musaza ngo azawuhe Iribagiza, kugira ngo azabashe kuba yakibuka ibintu byose. Tubonye ko Iribagiza uyu musaza yakoze igikorwa yari yahawe na Emile na Kamarade kugira ngo babashe kuba bamuha umuti wa kabiri. Uyu musaza rero yabashe kuba yabicishamo neza, ajya kuba yaha umuti wa kabiri Iribagiza, ariko Iribagiza ntago yigeze amwumva, kubera ko Iribagiza yanze kuba yanywa umuti wa kabiri. Rero uri kumva ko atari ibintu byiza cyane. Aba basore bari bakoze igikorwa gikomeye cyane, kuba bari bizeye uriya musaza akabasha kuba yageza hano kubera ko aba hano kwa Rugema, kugira ngo ahe Iribagiza umuti wa kabiri, kubera ko uyu musaza yari amaze kuba yababwira imipango ye yose y'uburyo yumva y'uburyo yumva n'ibyamuzanye hano mwa runo rugo, kubera ko ibyari byaramuzanye nyine no kuba yavura Iribagiza, kandi uyu musaza yaragiye kuba yabigeraho, ariko Iribagiza abashe kuba yakanga umuti. Kandi twamaze kubona ko Fabiera yamaze kuba yakumva uyu musaza ndetse n'uriya mukobwa Iribagiza baganira. Ese uyu musaza araza kuba yagumya hano mwa runo rugo? Ese araza kuba yavumburwa, cyangwa se Fabiera araza kuba yamwumvishe? Rero jya muri comment ubashe ko watangamo ibitekerezo byawe. Nimba nta n'ibitekerezo ufite, ushyiremo ama emoji y'umutima, kugira ngo tuzajye dukomeza kubana ibintu bimeze neza. Kandi tumaze kuba twabona ibintu byinshi byabashe kuba byaranga iyi filimi yacu Inzira y'Umusaraba, kandi ibintu byiza bibashe kuba byashimisha abantu benshi bakunda filimi Inzira y'Umusaraba, kubera ko hano muri filimi Inzira y'Umusaraba tugenda tunakuramo amasomo akomeye cyane abasha kuba yatwigisha mu buzima busanzwe. Rero tumaze kuba twabonamo ibintu kandi bitangaje bikomeje kuba byacanga abantu. Nimba tubashe kuba twagerana hano kuri uno munota, rero jyaho hasi muri comment utangemo ibitekerezo byawe by'uburyo uri kumva iyi, kubera ko ari ibintu byinshi bibashe kuba byaranga iyi filimi, kubera ko twabonye ko papa Kamarade ndetse n'uyu musore we na Kamarade na Emile bari bazanye umuti wa kabiri, bari bazanye kugira ngo bahe Iribagiza, ariko Iribagiza abashe kuba yawanga, Fabiora abasha kuba yabumviriza. Ese biraza kuba byagenda gute? Rero nuze kuba wacikwa episode iraza kuba yakurikira ibintu, ubundi bibabwire neza uburyo byifashe. Kandi nimba uri kubona iryo jambo ryanditseho subscribe, rikandeho kugira ngo ibintu bikomeze kuba byamera neza, kubera ko filimi yacu ikomeje kuba yaryoha cyane. Kuri iyi episode tugezeho ibintu bibaye ibindi. Rero nimba umaze kuba wasobanukirwa ibintu bibera hano muri filimi Inzira y'Umusaraba, kora kuri iryo jambo ryanditseho subscribe, kugira ngo tuzajye tubasha kuba twabana ibintu bimeze neza, yuko tumaze kubonamo ibintu byinshi byabashije kuba byayiranga, ibintu byiza byabashije kuba byashimisha abantu benshi bakunda filimi Inzira y'Umusaraba. Rero mu kanya filimi yacu igiye kuba itugezeho, nuze kurambirwa. Hano twari turimo tubabwira ibintu bigiye kuba byazamo, tegerezaho gakeya, mu kanya uraba ubonye filimi yacu.